Reka nizere ko aho muri mumeze neza kandi ko muri n'amahoro. Ikaze kuri TV bose babireba, ni Ali Cyogere mu nkuba indwanye cyane. Mumenyereye ko TV bose babireba ariyo yonyine kugezaho update z'ibivugwa mu myidagaduro ya hano mu Rwanda, kandi tugafata umwanya tukabisesengura tukabisobanura detail kuri detail kugira ngo umenye neza ibiri kuvugwa mu myidagaduro ya hano iwacu mu Rwanda. Bahaye ikaze rero, ndizera ko aho muri mumeze neza, mbifurize guhaha mu karonka kandi mbasabe gukora subscribe kuri TV bose babireba. Uyu munsi cyangwa muri iki kiganiro tugiye kugaruka gatoya kuri couple ya Uwase Muyango ndetse na Kimenyi Yves. Ngira ngo murabizi ko ejo hashize ku cyumweru ubwo ukwezi kwa kabiri kwagiraga ku musozo, aribwo Kimenyi Yves yakoze ibidakorwa n'abahanzi cyangwa n'ibyamamare bikomeye hano mu Rwanda, by'umwihariko ibikina umupira w'amaguru. Kimenyi Yves atera ivi asaba Uwase Muyango kumubera umugore cyangwa kuzamubera umufasha mu minsi ya vuba iri imbere. Nuko tugiye tuganire ku mbamutima zabo, ese babyakiriye bate, babifashe bate, ndetse tunibaze niba koko uru rwego uyu mubano wa Muyango ndetse na Kimenyi ugezeho wari gushoboka bijyanye n'uko abantu batekerezaga iyi couple muri rusange. Mbere y'uko tureba imbamutima z'aba bombi, reka babwire ko igihe kimwe uyu Kimenyi Yves higeze gusohoka amafoto ye y'ubwambure, bigateza igikuba ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye za hano mu Rwanda, dore ko ababonye ayo mafoto byari ibihe bigoye kuri we, kuko urumva nk'umukinnyi w'umupira w'amaguru, ndumva icyo gihe yarakinaga muri equipe ya APR nimba atari muri Rayon Sport. Amafoto y'ubwambure bwawe kujya ku mbuga nkoranyambaga, guys, abantu bakabona ibice byawe by'ibanga, byari ibintu bigoye kuri we. Aho ngaho niho Muyango yavumbukiye, yakira umuhungu nk'uwo nguwo. Abakobwa benshi ku mbuga nkoranyambaga bazi ubwambure bwe cyangwa bazi imiterere y'ibice bye by'ibanga. Muyango yemera gukunda uyu Kimenyi Yves. Nyuma yaho uyu Kimenyi Yves, mu mafaranga yakoreye mu mupira w'amaguru, yagize atya ashingira Muyango salon de coiffure i Gikondo, imwe mu masaro meza agezweho i Kigali kandi ihenze. Abantu baravuga bati wow, nyamara ubanza Kimenyi Yves tari mukuru mu myaka, afite gahunda itandukanye niyo benshi batekerezaga ko yaba afite kuri uyu Muyango Uwase. Ejo rero hashize ku cyumweru nibwo Kimenyi Yves yateye ivi asaba Muyango ko yazamubera umugore, bakabana akaramata, bakabyarana hungu na kobwa. Imbamutima kuri bo ni nyinshi, ndetse nabonye bakoresheje amagambo ari mu rurimi rw'Icyongereza. Yes, amagambo ari mu rurimi rw'Icyongereza kugira ngo babashe gusobanura imbamutima zabo. Kimenyi Yves na nyiri gikorwa, na nyiri gutera ivi, hari byinshi yatangaje kuri Uwase
Muyango. Na amagambo ari mu Cyongereza ngira ngo tugarukeho, nabonye benshi bakunze kuko magingo yamaze kugira bayakunze basaga hafi 5,000. Kimenyi Yves binyuze kuri official Instagram account ye yagize ati, I am very happy today because this is the same date I have seen her in my eyes for the first time, and now I have her as my official wife for the rest of my life because she said yes. Mu Kinyarwanda aya ni amagambo agira ati, ndishimye cyane kuri uyu munsi kuko ni nawo munsi namuboneyeho bwa mbere nkamubona mu mboni z'amaso yanjye, none ubu ngubu mufite nk'umugore wanjye, tuzabana kugeza ku ndunduro kuko yavuze yego. Kimenyi arakomeza ati, I am very happy and I am also thankful for her. May God continue to be with us on this journey. She's a blessing to me and it's forever going to be a privilege to me. Ati, ndishimye cyane kandi ndanamushimira, cyangwa ati mfite ibyishimo kandi umutima wanjye uramushimira, kandi ndasaba Imana kugira ngo ibane natwe kuri uru rugendo dutangiye rutoroshye. Muyango yambereye umugisha kandi bizanera ishema kandi bizambera ibyishema kugeza ku ndunduro kuba nkundana na Muyango. Kimenyi ati, urakoze cyane, thank you for the 2 years together. You have proved what a true friend means to me. You're such a beautiful wife I have ever dreamt of having all these past years. I love you. Kimenyi yagize ati, warakoze kubw'imyaka 2, kubw'urugendo rw'imyaka 2 tumaranyemo, wanyeretse igisobanuro cy'inshuti nyayo icyari cyo. Kuri nge uri inshuti nyanshuti. Ati, uri n'umugore mwiza najyaga ndota mu nzozi mu myaka yatambutse. Arangije ati, I love you. So ni benshi bagize icyo babivugaho, harimo abasitari batandukanye. Ndabona imfura yacu Jarick yo kuri BNB FM, 5K Etienne wo muri bigomba guhinduka, Junior Giti, witwa Yago for real, Paul Rutikanga uyu ni wo kuri RBA. Ni benshi cyane. Ndabona Bizimana Jihad nawe yagize icyo avuga. Ni benshi gusa Muyango nawe kwihangana nago yabishoboye, nago yabibashije. Muyango nawe yagiye kuri Instagram account ye akoresha amafoto n'ubundi meza bafotowe ari kumwe na Kimenyi Yves. Muyango agira ati, it's been a while since me and you promised each other to be together forever. Ati, hashize igihe cyangwa hashize agahe ubwo twembi twemeranyaga ko tuzabana byiteka. Ati, I always thought forever could not exist, but I am glad that I have you now at this moment. Ati, najyaga niyumvisha ko kubana nawe iteka bitashoboka, gusa kuri ubu ndagufite, muri ibi bihe ndagufite. Thank you for being everything to me.
despite all we have been through. Thanks for being patient. I put our relationship in God's hand. Ati warakoze kumbera buri kimwe twirengagije ibyo twabanyemo mu myaka 2 ishize. Ati warakoze kwihangana. Ati nshyize umubano wacu mu biganza by'Imana. Arangije aramutaginga ati Kimenyi Yves official. Thank you for everything. I could not just say now because I'm still excited for what happened today. God bless you. I love you. Ati Kimenyi warakoze cyane kubwa buri kimwe nabasha kuvuga muri aka kanya kuko ibyo wankoreye bikinangaza. Ibyo wakoze uyu munsi bikinera ibineza neza. Ati Imana iguha umugisha kandi ndagukunda. Ashimira babahaye jardin yo guteramo ivi aribo Centerpiece Decor ndetse na studio yabafotoye. Abantu benshi barimo Semuhungu, Aline Gahongayire, barimo ndabona Julius Chita, akaba ari cousin bro wa Muyango, nabo bagize icyo bavuga. So kuba Kimenyi Yves yateye ivi tubibone mu yihe sura dushingiye kubimaze iminsi biba ku ba star ba hano mu Rwanda. Uyu ni umukoro ukomeye Kimenyi Yves yihaye kandi agomba kugeraho. Ni devoir agomba gukora kandi akayikora neza. Gutera ivi ni kimwe, gukora ubukwe ni ikindi. Twabonye abagiye batera ivi bagasora save the date ariko bikanga bikabananira. Harimo uyu mukobwa Biju wo muri Bamenya, ngira ngo murabizi ko aherutse gutangaza ko umuhungu wari waramutereye ivi bwa mbere yamusubije impeta imushyira iwabo kw'irembo, ahita muri ako kanya ashaka undi fiancé mushya. Icyo rero bisobanuye kuri Kimenyi Yves umaze imyaka 2 akundana na Uwase Muyango. Icyo bisobanuye kuri we nuko gutera ivi Kimenyi ariterera Muyango bisobanuye ko Kimenyi agomba gusohoza iri sezerano yasabye Muyango ko yazamubera umugore. Icyo ni icyambere. Ikindi gikomeye kuri Muyango, abantu benshi bamenyereye ku mbuga nkoranyambaga dore ko amaze kugwiza umubare w'abantu benshi bamukurikirana kuri Instagram, aho akurikirwa n'ibihumbi hafi 230. Icyo bivuze kuri we ni ukwiyambura imico n'imyitwarire yari afite mbere yuko yemera kuba umugore wa Kimenyi Yves, akumva ko agiye kubaka, akumva ko ibyo abantu bajyaga bavuga bati ese umuntu si slay queen iki ibyo byose agomba kubikora ariko anazirikana ko anakwiye kubaka. Hari umuvuga butumwa umwe witwa Mama Charlene yaravuze ati yewe mugore we nujya ujya mu kazi ujye unasigaza imbaraga z'akazi uri bukore nijoro umugabo atashye.
ngira ngo muranyumva neza abinyuma. So ngicyo igisobanuro cyo kuba aba bombi bemeye kurushinga. Byagiye bivugwa ko mu bihe bitandukanye cyangwa hari igihe babanaga nk'umugabo n'umugore. Of course ibyo ntabwo byari kubura, ariko nanone ubu ngubu nibwo tugiye kumenya neza ko aba bombi bagiye kubana noneho nk'umugabo n'umugore, batiba urwo rukundo cyangwa batiba ayo mahirwe, kandi bakabikora kugira ngo abavuze ko urukundo rwabo rutaramba bibutse ko uyu Muyango ajya gukundana na Kimenyi Yves. Kimenyi Yves yaramaze gutandukana n'uwitwa ngo Didi All, ndumva ari byo, yes, uwitwa ngo Didi All niwe baramaze gutandukana. Abantu bavuga bati se ko Kimenyi aretse umukobwa w'ikizungerezi, ko Kimenyi Yves bigenze uku nuku akaba asanze uyu Muyango asize Didi All, ese baza byinshi byagiye bivugwa. So icyo rero bisobanuye nuko aba bombi bagiye koko kwerekana ko bagiye gukomeza urukundo rwabo rwari rukomeye, kandi bagashyira imbaraga hamwe. Ngira ngo mwagiye mubona advertisement cyangwa imishinga yo kwamamariza ibigo bitandukanye, harimo nka Tecno, yes, harimo nka Tecno n'ibindi bigo bitandukanye byagiye byifashisha Kimenyi Yves ndetse na Muyango. Ubu rero bagiye gufata ayo mahirwe n'imwe muri couple zikunzwe hano mu Rwanda, then bagire icyo bayabyaza. Ari Kimenyi Yves ni muto mu myaka, ariko si muto wo guta umugati. Ari na Muyango nawe nuko, ariko nanone nawe si muto wo guta umugati. Reka rero tubifurize kuzagira urugo ruhire, ariko tunabibutsa ko iyi mvugo yabo yuko bagiye kubana nk'umugabo n'umugore ikwiye kuba ingiro, kanya nk'ako guhumbya nk'uko byagenze kuri Clarisse Karasira. Tukabona ubukwe bwa Muyango ndetse uyu Kimenyi nawe agatera ikirenge mu cy'abandi bakinnyi bagenzi be barimo nabo bakinanye, harimo Manishimwe Emmanuel bakunze kwita Mangwende, harimo Yannick Mukunzi, harimo Rutanga Eric, harimo Rusheshangoga Michael, harimo n'abandi benshi batandukanye. So reka yo tubifurize kuzagira urugo ruhire ndetse n'imiteguro myiza y'ubukwe. Kandi reka mfate umwanya nshimira abakunzi ba TV bose babireba. Njyewe nitwa Icyogere mu Nkuba indwanyi cyane. Imana ibarinde, muhabwe umugisha. Be blessed.